ariko ndabanza mbabwira amakuru yo muri Rayon Sport yamaze mu byukuri nayo kwinjira ku isoko ry'abakinnyi irimo iratekereza ku bakinnyi ishobora kwinjizamo mu byukuri bakareba ko bakubaka ekipe ikomeye kandi ikipe mu byukuri ishobora gutwara igikombe cya champion na saison itaha. Video yo ku munsi wejo nababwiye ko mu byukuri muri gahunda bafite hatarimo umukinnyi witwa Kizimana Muhajiri kuko mwagiye mu byumva mu itangazamakuru bigiye bitandukanye. Hari abanyamakuru bagiye bavuga ko Muhajiri yifuza gukinira Rayon Sport kuba byifuza simbigarukaho nubwo atabyemera, ariko Rayon Sport nta gahunda ifite mu byukuri yo kuba yamusinyisha. Abakinnyi b'Abanyarwanda Rayon Sport izasinyisha ni abakinnyi beza bamaze kugaragaza ubuhanga buhanitse muri shampiyona kandi bakiri bato. Abandi bakinnyi bazaba ari abakinnyi b'abanyamahanga, bazaba ari abakinnyi b'abanyamahanga, ariko abandi bakinnyi mu by'ukuri Rayon Sport izagura b'Abanyarwanda ni abakinnyi bakiri bato, bakiri bato rwose. Hari uwo nkuzaniye uyu munsi, hari uwo nkuzaniye uyu munsi, uraza kumenya ngo uyu mukinnyi Rayon Sport igiye gusinyisha nini. Iyi ni operation nakurikiye intwaye umwanya uhagije mbyinjiramo neza mbiha time, ngerageza kuganira n'abakinnyi, ngerageza kuganira n'aba football agents n'aba perezida amakipe atandukanye. Iyi transfer ngiye kubaha muyifate oserie very seriously. Ni transfer navuga iri approved ku kigero cya 80%. Rayon Sport irimo irarota uyu mukinnyi, iratekereza gusinyisha uyu mukinnyi ngiye kubabwira. Icumi ha Rayon Sport nimero 10 cyangwa se umu playmaker, iyo playmaking role muri saison turimo turasoza yari shingiye kuri Eretien Zinga Ruvumbu kuri ku gice cya mbere cya saison no mu ntangiriro z'igice cya kabiri cya saison. Malheureusement uwitwa Ruvumbu yagize atya aragenda ku mpamvu ntari bugarukeho. Mwirekeve wakoreshwaga nka nimero 11 asa hagati mu kibuga akina nka nimero 10, bituma uwitwa Haji ahengekwa ku ruhande rw'ibumoso nubwo atari ku rwego rwa Rayon Sport, ariko ni arrangement yabaye. Mwirekeve ashobora kuva muri Rayon Sport aramutse abonye amahirwe hanze y'u Rwanda, nanone yagenda nubwo nta kipe mu Rwanda izamukura muri Rayon Sport. Ariko uyu mukinnyi witwa Mwirekeve mu gihe atabona ikipe hanze azagumamo, ariko aramutse anagumyemo azaguma akina kuri wa mwanya nomero 11 asa n'ufasha abatahizamu ariko aciye ku ruhande. Ariko Rayon Sport ikeneye nimero 10 umuzungura n'umusimbura wa Eretien Zinga Ruvumbu. Iyi transfer rero muyifate very seriously. Mu bakinnyi b'abanyamahanga Rayon Sport yifuza kugura n'ab'imbere, of course impande zombi aba wingers babiri peut-être na rutahizamu umunyamahanga, ibyo byo that's obvious, rutahizamu n'umunyamahanga, wenda na nimero 6 umunyamahanga mwiza. Ariko Rayon Sport mu bakinnyi iteganya kugura abanyamahanga ntabwo arimo nimero 10. Nimero 10 agomba kuva mu Rwanda muri champion. Radari zanjye rero nazerekeje muri ekipe ya Gasogi maze kumenya neza ko Rayon Sport irimo irashaka umukinnyi witwa Hakim Hamiss, nimero 10 ikipe ya Gasogi. Nerekeje amaso muri ekipe ya Gasogi United ngo nongere nibutse neza uyu Hakim Hamiss ni muntu ki, twamumenye ryari, n'iki muziho. Abareye murashyuha mu muretse gatoya mudatangira ngo ubusi ngo Hakim Hamiss ngo uriya mwana ngo yakira nimero 10 ya Rayon Sport, yinjira gato mukubwire uze kujajinga nyuma. Uyu mwana bita Hakim Hamiss arangije umwaka ngira ngo we wa mbere muri Gasogi. Ekipe ya Gasogi yamukuye muri Vision, muri Vision nimo Gasogi yamukuye, imusinyisha amasezerano y'imyaka 4 ashobora kwiyongeraho undi mwaka umwe ikaba imyaka 5. Uyu Hakim Hamiss umwaka wa mbere urarangiye, iyi sezo ijya gutangira. Ntabwo Gasogi yamukinisha nk'umukinnyi ubanza mu kibuga kubera ko umwanya wa nimero 10 muri Gasogi wari uwa Honorable Malipangu Theodoria wa Nenji Christian Malipangu, umukinnyi w'umunya santara Malipangu. Murabizi ko yagiye mu by'ukuri
agenda igice cya mbere cya sezo kirangiye Maripango rera giye nibwo Hamiss yafashe umwanya ubanza mu kibuga muri gasogi kuri nimero 10 ariko mbega kazi yahakoze mbega umwana w'umuhanga mbega umwana w'umuhanga cyane ukiri muto ufite icyizere ufite confidence ufite composure utuje ntabwo njya mvuga ibintu bidafite evidence bidafite na facts ndi umunyamakuru mvuga ibintu biri factuel uyu mwana bita Hamiss iyo ufashe ukwezi kwa gatatu n'ukwezi kwa kane ndakwibutsa ukwezi kwa gatatu ekipe y'igihugu yafashemo ibyumweru bibiri abitatu ekipe nasiyonali yafashemo ibyumweru bitatu hanyuma ukwezi kwa kane twabayemo icyumweru cy'icyunamo iyo bazayo meza abiri abakinnye n'ibyumweru bine gusa ubwo turafata kwa ukwezi kumwe rero mu kwezi kumwe guheruka rero ngo dufashe ibyo byumweru bibiri byo ku mpande zombi uyu mwana bita Hamiss afite imyaka 22 yatsinze ibitego bitatu atanga imipira ine yavuye mu bitego EBS cyangwa se mu yandi magambo Hamiss yagize uruhare mu bitego birindwi mu gihe kingana n'ibyumweru bine icyumweru kimwe cy'ukwezi kwa gatatu cyabayemo imikino ndetse n'ibyumweru bibiri by'ukwezi kwa kane bitatu by'ukwezi kwa kane ya ukwezi donc ibyumweru bine yatsinze ibitego bitatu atanga assist enye umukinnyi wa Rayon Sport ugerageza kugira izo assist izo statistique nziza muri icyo gihe kingana gutyo navuga ko ari Tuyisenge Arsene ashobora kuba yaratsinze ibitego nka bitanu niba atari bine nubwo nta assist ntekereza ko zirimo ariko uyu mwana z'umupira n'umwana w'umunyarwanda uyu mwana muri ekipe ya Shan izahatana muri Shan byitezwe ko azaba akina nimero 10 n'umwana udashobora kugereranya na Muhajiri mu gaciro kubera ko waracyari muto afite imyaka 22 Muhajiri afite imyaka 30 n'umwana witoza wihuta ufite like ufite agilite ufite uri mobile bose nimero 10 wa wundi ubugenda atanga imipira rwose ubona imworohera umupira uramworohera cyane challenge imwe ihari igwe Rayon Sport kumubona ni imwe amafaranga uyu mukinnyi iyo aza kuba ari nko muri Bugesera cyangwa se Marine FC cyangwa se Amagaju yakaba adahenze wenda cyane ariko kubera ko ari muri gasogi kwa Kensi arahenze kubera iki uyu mwana bita Hamiss afite amasezerano y'imyaka 3 muri gasogi ayo masezerano aragurwa aramutse adafite amasezerano n'umwana waha miliyoni 10 za signing on fee akazifata akagusinyira ariko afite imyaka 3 niyo mpamvu gasogi imubarira hagati ya miliyoni 30 na miliyoni 50 aramutse agiye hanze y'u Rwanda gasogi ntiyafata munsi ya miliyoni 50 agiye mu Rwanda gasogi ntiyafata munsi ya miliyoni 30 Rayon Sport ishobora gufata miliyoni 30 ikagura umwana w'umunyarwanda birashoboka mumbwire hasi muri comments muratekereza iki kuri uyu mukinnyi babwiye bita Hamiss abantu bashobora kuba bareba umupira haba kuri televiziyo haba ku kibuga mumbwire uko mwabonye umukinnyi witwa Hamiss iyo turimo turavuga inkuru z'ama transfer muri iki gihe cyegereza transfer window abakunzi b'umupira batekereza ko abanyamakuru bari deluded cyangwa se bari biased kubera kugerageza gucuruza abakinnyi ndagira ngo njye bamenyeshe ko ndi umunyamakuru wa RBA ntabwo njya mba muri ibyo bintu byo gucuruza abakinnyi hano mpavuga inkuru iri authentic ya nkuru nagerageje kuverifya kandi ntekereza ko mukeneye kumenya yahumira ko ari umwana w'umunyarwanda umwana muto ahazaza ekipe nasiyonali ukina ku mwanya tutagiramo abakinnyi benshi muri ekipe y'igihugu aho ndaryoherwa cyane ku uyu mwana yitwa Hamiss ikindi cyiza ni uko bisa nk'aho atazabaho kompetisiyo cyane na APRFC kubera ko APRFC ifite shayibubu kandi azayigumamo muri sezi igiye kuza
Chaibu bazakina kuri nimero 10 ikora kwa Peresira Burundi mwataka mwiza kurusha Mbaoma. Uyu mwana rero bita Hamiss. Biragaragara ko Rayon Sport iramutse bonye amafaranga gasogira kwifuza. Uyu ni umwana nawe wahani Kigali rwose ushora kuryoherwa cyane no kuba yakinira ikipe ikomeye nka Rayon Sport. Akabona umwanya ubanza mu kibuga wo gukina agakina n'abakinnyi bakomeye Rayon Sport izagura nabo bakeje mu gihe bahaguma. Tekereza ko ari transfer izaryo akandi muri transfer izavugisha abantu amagambo menshi cyane. Reka turebe rero uko gahunda aziza kugenda muri rusange kuri transferi. Nzajya mbabwira transfer imwe imwe, ntabwo nzajya mvanga transfer cyane. Icyo cyo rwose ni ikintu navuga ko niteguye gukora cyane muri kiye tujye kwinjira muri transfer window. Transfer ndabafite uyu munsi rero niyo ngiyo uyu mwana imyaka 22 urimo arakina muri ekipe ya Gasogi United ku 10 urimo urakora contribution y'ibitego ibitego 4 bitatu na assist enye contribution mu bitego 7 mu gihe cy'ibyumweru 4. That is incredible. The statistics and abuga mu byukuri ziri attractive, ziri catchy, ndashobora gutuma mu byukuri wumva ukunze umukino.